ku munsi w'ejo haje afande hano umumajoro w'umudamu utavuga amagambo menshi udafite amahane aratuganiriza nk'abayobozi atubwira icyo ashaka tumuha rikari amuha convocation ayisinyaho iriho saa 8 z'amanywa rikari ayisinyaho ikiganiro kirakomeye ni nacyo Karenzi avuze ngo ahantu hanyuzeho batavuga birimo harimo gusinya kuri convocation cyane ariko amuha umwanya uvuga ngo nusoza ikiganiro n'ubundi nuzaniye saa 8 ubuze convocation ya saa 8 rwose ayisinyaho bitica ikiganiro siganiro ngo ngwino tugende ngo y'imigigirano nsinyiraho gusa yuko nahageze nabikumenyesheje hariho isaha uze kwitaba bitanahungabanya akazi akora cyane ikiganiro yoboye agomba kugisoza akaza kwitaba afande yisubirira mu kazi ke neza ntawe ahutaje ntawe abwiye nabi nta kibazo yego urumva kuko uko byagenda kose rikari si umukozi wa APR n'icyaha yakoze reka twemere ko yaba yaragikoze cy'iyo tike itike y'amadolari 800 rikari afite ubushobozi bwo kuyishyura bibaye ngombwa cyane so sinumva ukuntu yari kumuhutaza cyangwa kumubwira nabi yego yaraje ntabwo twabeshyera inzego kameme turimo turavuga ibyabaye yaraje asiga iyo convocation birarangira iyi ni operation yuko byagenze kuko hari igihe ubona n'abantu bakuru bubaha bakabaye bararenze urwego ubwo usanga abantu barabakoresha baravuga ubusa ari abantu bakabaye bubaha bakabaye bafite kameme aho urwego bagezeho rwo kwiyubaha no kubaha ibintu so rikari dukora ikiganiro kirarangira rikari tujya mu biro nk'umukoresha turicara n'abayobozi bandi dukorana n'abafasi twari rikari tureba convocation ye yego ikivuga n'abandi dukorana bose bari bahari bavuga no ibyo byo byose si kesi urimo wenyine twari twanabivugiye hano ushobora kuba ari amakuru ushobora kuba ari n'izindi mpamvu twebwe tutazi ariko kameme uru ni urwego rukuru mu nkuru z'igihugu rugushaka ugomba kurwitaba sibyo so icyo twakoze ni iki twabwiye ok ugomba kwitaba ntitubona ikibazo kirimo nta gikuba cyacitse nta cyabaye genda witabe cyo koza mbere yo kugenda yego mbere yo kujya kwitaba hamagara inzego ziyobora itangazamakuru mbyumve neza yego hamagara inzego ziyobora itangazamakuru rikari ahamagara turi aho ngaho ahamagara madamu Scovia Mutesi umuyobozi wa RMC aramubwira kesi yanjye imeze gutya na gutya na gutya na gutya Scovia aramubwira ati ok minota mikeya Scovia ashobora kuba hari ibyo atasobanukiwe uko yahise ahamagara agiyewe noneho nka umuyobozi wa SK yumve aho ugeze ufite ayo makuru ahamagara arabimbaza ndamubwira uko nabyumvise nuko bimeze ati ok sawa Scovia hashize akanya arampamagara arambwira ati rero ati ngerageje kuvugana n'umuvugizi w'ingabo ati numva nta makuru arabona ahagije abifiteho agiye kuyakurikirana atariko hagati aho ndimo ndanashaka umugaba w'ingabo kuri telefone ariko ari mu nama kugira ngo nawe mumenyeshe ko hari abanyamakuru bacu ubwo yavugaga Regan yego wa RBA kuko yari afite kesi yanasobanuriye uko aho igeze ariko atazi ko na rikari abirimo yego ahambira ati rero ndimo ndashaka umugaba w'ingabo atariko
mu gihe ntaramubona uko mbyumva ni abanyamakuru ariko bashobora kuba barakoranye icyaha n'abasirikare. Icyo gihe rero niba bifite aho bihuriye n'igisirikare nta kibazo, barakurikiranwa, we bashobora no gufungirwa nk'uko byavuga ko Ricard afungiye muri military, sinzi niba ari Kanombe cyangwa ari ku Murindi. So arambwira ati nka RMC icyo twakora mu gihe tutarabona abayobozi ngo badusobanurire icyabaye, ati icyo twakora nk'abayobozi bahagarariye abanyamakuru turabashakira abavoka. Reka mbashakira abavoka, yaba Regan yaba ndetse na Ricard, noneho baze kujya, ariko ubwo twabivuganaga Ricard we yagize ate yamaze kwitaba, kuko twaramubwiye tuti itaba, nicyo usabwa. Ricard arijyana neza cyane, ibindi mubikurikirana nk'ubuyobozi Ricard cyane atubwira ati kanche velvet maze nica akanyota nshyiremo nk'abiri ya nica inyota, ati nkomereze mu kwitaba. Aragenda bikora aricyo koko aragenda. Scovia aho aboneye abavoka yaramamagaye arambura sinamwitaba, ariko niwo mwemerera. RMC yatinze kubona nka Scovia cyane, no muyobozi mwiza aricyo kimangaho kurira muvuduko agenderaho muzima, n'uwo basirikare si w'abasivili, urumva ntatuza byo bwo gusa mu muyobozi ugomba kuba uri kurira muvuduko, havutse ikibazo ugomba kuvuganira abantu uyobora cyane, ukabiba hafi speed yawe bijyanirane. kuko yaranambwiye ati mvuganye n'umugabo w'ingabo, ati ama message ko ari mu nama, ati ariko nanjye muhaye message ko hari emergency, ko hari ikibazo cyihutirwa ko barimo bafunga abanyamakuru. Ati ambwiye ko ari bumvugishe. Ati ariko hagati aho abavoka, reka turebe abavoka bari bujye kureba gukurikirana icyo kibazo, niba ari ikiburanwa, niba ari igikorwa. Scovia hashize umwanya aramamagara arambura, ambuze ahamagara Ricard ashaka kumubwira ngo amubwira ahari avoka hamusanga, bavugane mbere yuko yitaba. So amuhamagaye batangiye kuvugana, asanga Ricard yamaze kugera aho yitabye, aho bamuhamagaye ntibashobora kuvugana neza, kuko yatangiye yaramwitabye agiye kumuvugisha, yumva bamusabye kuva kuri telefone, urumva. So ubwo nibwo, kuko nanjye nongeye guhamagara Ricard sinamubona. Mu magambo make nuko byagenze, ni ukuvuga ngo Ricard yijyanye neza cyane. Kandi yizewe turagushije ku meza, usa muri impano zacu tukuri mama.